Okay. Nanjye kose uze cyane rero no kubaha ikaze nanone kuri channel yanjye ya YouTube. Njye muri kumwe ni Keke Moda China nk'uko nabibabwiye. Uyu munsi rero nifuje ko tuganira ikindi kintu cyiza kandi cy'ingenzi kandi cyadufasha mu buzima busanzwe bwa buri munsi. Kigafasha abantu bose muri rusange, yaba abakuze, abatoya, abakobwa, abasore, inkumi, abana, abantu bose nyine akaba ari topic ishobora kubafasha nyine mu buzima busanzwe bwa buri munsi. Rero nk'uko nabibabwiye mwanafaranga Instagram page yanjye nkoresha Keke Model China. Nanasaba abantu batari bakora subscribe, umukore subscribe, umukore share, like ndetse na comment zanyu ni ingenzi kugira ngo tujye turushaho kubona ibintu twabagezeho nyine muri video izakurikiraho. Uyu munsi rero ngiye kubaganiriza ikintu kandi cyiza, wakibaza rero ngo icyo kintu ni igiki. Topic mfite uyu munsi iravuga ngo be positive cyangwa se mukureho uburyo bwo kubona ibintu mukabibona mu buryo bubi gusa nk'aho ibyo bintu nta byiza cyangwa se nta buryo bwiza dushobora kubibonamo. Ikintu cyose ubonye ukakibonaho amakosa, ikintu cyose ubonye ukakibona nk'ikidafite akamaro, nicyo rero naje kubaganizaho uyu munsi. Hamaze iminsi ha trendinga inkuru y'umustar witwa Bruce Melody. Bruce Melody yatangaje ko yasinye miliyari y'amanyarwanda cyangwa se miliyoni y'idolari. Hanyuma rero uyu munsi nicyo nje nyine kugira ngo tuganireho. Abantu benshi bagiye bakomeza kubivugaho inkuru zigiye zitandukanye ndetse abantu benshi bakanagaragaza ko ibyo bintu bidashoboka cyangwa se ko ari ibihuha cyangwa se ko ibyo bintu bitabaho cyangwa se ko atayasinyira. Ariko impamvu nje kuvuga kuri iyi topic ni uko uburyo bwinshi abantu benshi bakoresha nyine bavuga ko ibyo bintu bidashoboka. Njyewe kuri kote yanjye mbona atari ko ibintu bimeze, kuko birashoboka. Miliyari ntabwo ari amafaranga ya nyuma abaho umunyarwanda ashobora gutunga. Yewe harimo n'abayatunze mbere, hari n'abazayatunga nyuma ye. Wasanga n'ubusanzwe yaranasanzwe yatunze ntitunabizi cyangwa anatunze arengaho, ariko nyine ntabwo ari byiza ko abantu bakomeza kuguma kuri kote ngo sibyo cyangwa se ntago bishoboka. Ariyo mpamvu nyine nje kubaganiriza kuri kino kintu. Ikintu cya mbere ni uko amafaranga yose ashoboka umuntu yayatunga bitewe n'ibikorwa uwo muntu yakoze cyangwa se n'ibikorwa uwo muntu akora no mu buzima busanzwe, bitewe n'imibanire ye n'abantu, bitewe na connection afite, amafaranga ari yose ashoboka umuntu yayatunga. Kandi ikindi, ntabwo habaho ibintu bigenewe abantu bamwe na bamwe ngo abandi ntibibe bibagenewe. Birashoboka ko ayo mafaranga wayabona cyangwa se ntube wayabona. Birashoboka rero ko na Bruce Melody ari amafaranga ari ukuri koko yayasinyiye, kandi biranashoboka yuko ayo mafaranga ashobora kuba atarasinyiye gusa kuko yabitangaje we ubwe akajya kumugaragara akavuga ati njyewe nasinyiye miliyari y'amanyarwanda, akanatanga fakti zifatika z'uko ayo mafaranga yayasinyiye. Asanzwe ari umuhanzi w'icyamamare kandi yanasinyanye kontra na kampani, yanavuze amazina yayo ntabwo iyo kampani yigeze yigira ibanga. Uko iyo kampani yabikora uko ariko kose, uko abantu bakanariza iyo kampani uko ariko kose, hari impamvu yatumye bavuga yuko nyine asinya ayo mafaranga miliyari y'amanyarwanda. Rero nyine abantu dukwiriye kuba positive, dukwiriye kumva yuko umuntu ashobora kuba hari ikintu yakora kigatandukana cyane n'ibyo abantu bari basanzwe bamenyereye kubona, cyangwa se ikintu yakoze kikavamo umusaruro utandukanye cyane n'uwo twari dusanzwe tumenyereye kubona. Abantu benshi nyine ikintu baba bashingiraho ngo ntabwo ayo mafaranga yayasinyira ni uko bavuga ngo nta n'undi muntu wigeze asinyira miliyari mu Rwanda. Kandi ntabwo ari cyo bivuze. Kuba nta wundi muntu wabitangaje ntabwo uvuze ko nta wundi muntu wayasinyiye. Kuba nta n'undi muntu wabitangaje ntabwo uvuze ko nta wundi muntu uyafite. Abantu bashobora kuba bahari benshi cyane bafite ayo mafaranga, bafite n'ayarenga, gusa wenda batabitangaje bitewe n'uko ubuzima babayemo n'utuzi bakora bidafite ahantu bihuriye cyane na social medias, bigatuma rero ubuzima bwabo buba busa naho buri prive. Ibintu byabo ntibabishyire hanze, ariko ntabwo yavuze yuko ibyo bintu bidahari. Rero nkanjye ikintu cya mbere navuga nyine ni congratulation kuri uwo musore Bruce Melody, ndetse no ku bandi bantu bose bameze nkawe cyangwa se bakora nkawe cyangwa se bafite ibindi bikorwa bakoze bibahereza umusaruro cyangwa se bibahereza ikintu cyiza nyine mu mbaraga zabo bakoresheje. Congratulations to them. Kandi ikindi banakore cyane kurushaho, bakorere narenzeho ayo ngayo, babone ibindi bintu byiza cyane birenze ibyo ngibyo babonye. Icya mbere kirimo ni uko ari iterambere ry'abanyarwanda muri rusange, kuba byonyine tubashije kugira umuntu ushobora guhagarara hariya akavuga ati ngiye mfite 1 billion. Ni iterambere ryacu nk'abanyarwanda muri rusange. Icya kabiri ni bigomba no gutera abandi courage kugira ngo nabo bumve yuko uburyo buhari ndetse n'imbaraga zihari zo kuba wakoresha ukagera ku kintu cyiza cyane kirenze ibyo abantu bari basanzwe bamenyereye kubona. Ikindi kindi rero nababwira ni uko
abantu benshi banabifata mu buryo bw'uko bidashoboka kubera ko badashaka kwemera ko ibyo bintu bishoboka kubera ko badashaka kumva yuko amafaranga yatunze muri make bakabivuga mu buryo bwo kugira ngo umuntu wagize ikintu ageraho bumve yuko uwo muntu nta kintu ashoboye bamushyire hasi yuko mbega bisa naho ari ishyari cyangwa se kutifuriza mugenzi wawe ikintu cyiza kuba yarabitangaje afite impamvu yabyo kandi n'abandi bantu bameze nk'abo ngabo muri rusange hari ukuntu usanga umuntu tuvuge nk'umukobwa ugasanga umukobwa yifitiye ubukwe yifitiye mariage wajya kubibwira undi muntu ukumva arabihakanye burundu aravuze ati uriya nta muntu wamushaka bitari uko kuko umuntu atamushaka ahubwo kubera ko yumvaga nyine ko umuntu atagomba gushakwa bigatuma ashobora kuba yahagarara akabyemeza neza akavuga ati uriya mukobwa nta musore ushobora kumushaka ariko ntago ariko biba bimeze tugomba kwakira ubuzima tubayemo ukamenya uwo uri we n'uburyo ukoramo ibintu byawe ugashyiramo imbaraga n'umwete mu kazi ukora ku murimo wawe kandi ikindi ukishimira intsinzi ya bagenzi bawe mugenzi wawe ntagira ikintu cyiza ageraho ujye ubyishimira kuko ashobora kuba nawe yazagufasha kugera ku kintu cyiza wifuzaga kugeraho ntukabonere mugenzi wawe abonye ibintu byiza ngo wumve ko ibyo bintu bidashoboka cyangwa se utangire umuvugeho n'amakuru mabi hari abantu usanga batangiye kugenda bahimba inkuru uyu nguyu byagenze gutya bigendana gutya ariko ibyo byose ugasanga nta n'igihamya ayo makuru batanze bayafitiye so twishimire insinzi za bagenzi bacu tube positive mu buzima busanzwe mugenzi wawe ntagire ikibazo ho kugira ngo umucire urubanza ku kibazo yagize ujye umusapotinga byuze umubwire amagambo y'ihumure turi mu bihe bigoye kandi bihe bibi aho abantu bataye icyizere cy'ubuzima rero tuba tugomba kugirana inama tugomba gufashanya tugomba kubana hafi tugomba kungurana ibitekerezo ariko mu buryo bwiza ibitekerezo byiza mugenzi wawe nakora ikosa kugira ngo uze nyine umwereke yuko isi yose imuguyeho byibuze amufasha mwumvise yuko ubuzima bugikomeje mwumvise yuko nyine ikintu cyabaye atari iherezo ry'isi ubuzima burakomeza mwumvise ko nyine nyuma yuko hari ikosa wakoze nyuma yuko hari ibintu wagerageje ntibigende uko wabishakaga ubuzima still burakomeza mwe kugenda nyine ngo mukure abantu imitima mubahumurize nyine mbega tubeho ubuzima tubane nyine mu buzima bwiza ikindi tujye twumva realite y'ubuzima kuruta uko twumva ubuzima buri spiritual hari abantu nyine bizerera cyane mu bintu by'imyizerere cyangwa se n'amadini cyangwa n'ubundi buryo bagatandukana cyane na realite y'ubuzima cyangwa se n'imibereho turi kubamo kano kanya ugasanga umuntu ari hariya w'ikintu aba yiyumvira no kujya mu butayu no kujya mu masengesho no kujya kuririra pasiteri ariko akirengagiza yuko ijambo ry'Imana yavuga ngo tuzatungwa n'iki n'imirimo y'amaboko yacu haguruka ukore rero Imana iri hariya yiteguye guhereza umugisha imirimo y'amaboko yawe haguruka ukore ushyiremo imbaraga usengere ibintu byawe Imana izagufasha kandi ikindi ubanire bagenzi bawe amahoro ubane neza na bagenzi bawe bagukunda cyangwa ntibagukunde bakwifuriza ibyiza cyangwa ibibi Imana ijye iduhereza kubyakira ndetse no kubababarira ndetse no kubana neza mu mahoro ya topic rero uyu munsi nayo ndi kubaganiriza ni ukuba positive rero mwige nyine gushaka ikintu cyiza mu bintu ibyo ari byo byose kuko nibyo bizakomeza umuntu cyangwa se nawe bizagukomeza kugira ngo urusheho kugenda ukomeza ariko utagiye kure cyane y'ukuri kw'ibintu bihari ntuzashake positivity y'ibintu mu buryo butandukanye n'ukuri kw'ibihari tuvuge nk'urugero wenda n'ubu utwaye inda ngo wumve yuko nyine utazabyara kandi ubizi neza kutwite ahubwo uzashake nyine positive mu buryo bwo gutwita wumve ko uratwishye ni ikibazo ariko ushobora kubaho neza nyuma y'uko utwise ushobora kubera umwana wagakura ushobora kubona akazi ariko ibyo ntabwo bikoraho still kutwite ntushake nyine kwiyumvisha yuko umwana hari ahandi hanagiye kujya cyangwa hari ukundi kuntu bigiye kugenda oya shake gerageza mbega kuba positive ariko ntujye kure ya realite y'ubuzima turimo muri kano kanya rero mbifurije ishya n'ihirwe mu buzima bwanyu mbifurije gutera imbere nongera kwibutsa abantu batari bakora subscribe mu subscribing kuri channel yanjye mukore like mukore share ndetse na comment ndabakunda cyane yari keke model china nkuko nabibabwiye kandi nzambagezaho n'ibintu bijyanye n'imideli gusa ubu ngubu ntabwo nari natangira kugenda mbibigisha gorogoro ariko nzagenda mbibereka mubwire inshuti zanyu gukora subscribe kuri channel yanjye ndabakunda cyane mugire ibihe byiza.